muraho neza turabakunda heka ko namwe mudukunda ibi ni ibiro TV koko bisanzwe uri mu majepfo mu majyaruguru iburengerazuba iburasirazuba umujyi wa Kigali nawe nitwa kwibagiwe ibi ni ibiro TV koko bisanzwe twibanda ku bukungu politique diplomasi n'izindi cyo zitandukanye tukabaha ibyo utarumva ukabyumva ibyo utaramenya ukabimenya kubw'ibyo tumaze iminsi tukubwira kuri Kongo Kongo abayituye abayiyoboye n'abayigenda tumaze iminsi tubabwira ko nta mahoro namba arangwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na perezida uyiyobora nyirizina nta kintu kigaragara muri iminsi akora mu kugarura amahoro yabuze muri Kongo cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo kandi cyane nko mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru turabizi neza na amahoro namba abaturage nibazi nimba baramuka kubw'ibyo reka twikomereze Rusizi hafi y'umupaka w'u Rwanda na Kongo bimeze bite byifashe bite amakuru havugwa na yahe Rusizi impanuka y'imodoka yahitanye abantu batatu ni nka 18 imodoka yo mu bwoko bwa fuso yari ipakiye inka izijyanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izinyujije ku Rusizi ya mbere yakoze impanuka hafamo abantu batatu n'inka 18 iyi mpanuka yabereye mu mudugudu wa Kadasomwa mu mugezi wa Kadasomwa mu murenge wa Kamembe mu karere ka Rusizi saa 10:50 za mu gitondo kuri uyu wa gatanu umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe Iyakaremye Jean Pierre yavuze ko iyi mpanuka yatewe no kubura feri byatumye imodoka igwa mu mugezi bakadasomwa yakomeje agira ati hamaze gupfamo abantu batatu abandi babiri bajyanwe kwa muganga imodoka iracyari mu mugezi amatungo amwe namwe yapfuye mu nka 25 iyi modoka yari ipakiye hapfuyemo 18 iyi modoka yarimo abantu 4 mubo impanuka yagizeho ingaruka harimo n'umugenzi witambukiraga gusa byarangiye impanuka ibatwaye byabaye abagiye bagiye imodoka yagiye ikimara kubura feri yagendaga nk'inkuba usibye kuba ari amahirwe avugira mu bantu si twabyita amahirwe abantu bagenda bagiye ariko mu by'ukuri ku rundi ruhande nabyita amahirwe ko nta bantu benshi yasanze mu mayira itangazamakuru hari abo ryagezeho hari abaturage bagerageje kubona ubugiye imodoka yagendaga baje kuvuga ko twari kuba tuvuga ibindi bindi iyiza kugira abaturage benshi isanga mu muhanda cyane cyane ko urumva ko ibyinshi byarimo byakomeretse cyangwa byangiritse ibyarimo n'abarimo byapfuye kumvishe ko inka 18 zahapfuye kumvishe ko abantu batatu bahasize ubuzima twari kumva ibindi bindi iza gusanga abantu benshi bari mu muhanda ibi ni ibiro TV nimba udukunze cyangwa ukunda amakuru tuzajya tuguha tukande subscribe ujye ubona notification zihuse turabakunda nkeka ko namwe mudukunda nakoze cyane.